Ni wa mwuzukuru wanyu, ni wa mwuzukuru wanyu Bigombire, ni wa mwuzukuru wanyu Bigombire. Ndashaka kugira ngo no mu yindi minsi izaba iri imbere nzabe mfite inzoka yanjye nayo nifashisha mu buvuzi. Inzima? Ya yindi ishobora gutuma imiti mu mashyamba y'inzitane ya kure ikajya guhamura ikanzanira umuti. Uretse kuvura, ntushobora, umuntu ntashobora kukugana bitewe wenda n'amafaranga akuzaniye, akakubwira ati: "Ndashaka ko unyicira umuntu runaka kandi turi hano," ukoresheje irihembe ryawe, ntabwo wamufasha iyo serivisi? Undi niyinjire, undi niyinjire, undi niyinjire, undi niyinjire, undi naze, undi naze, nawe niyinjire. Eh, Uragenzwa n'iki, muzehe? Uragenzwa n'iki ahangaha? Narinje kubabaza, mu minsi ishize napfushije umwana wanjye, none nagira ngo mbabaze umuntu wanyiciye umwana niba hari icyo mwabimfashamo. Uje kubaza wowe ngo bakuru bagusobanurire icyaba cyarishe umwana wawe? Yego. Reka tubaze ababyeyi, reka tubabaze. Jya bigombe, jya bigombe. Hari umusaza uje kugana ukeneye kumenya, akeneye kumenya ikimugenza, akeneye kumenya uko icyaba cyarishe umwana we, akeneye kumenya icyishe umwana we, akeneye kumenya icyishe umwana we. Jya bigombe, jya bigombe. Uyu musaza arashaka kugira ngo mumusobanurire, sobanurire umuntu wamwangirije umwana, wamwiciye umwana, kugira ngo niba ngombwa tumuhe n'igihano. Jya gusobanurira bigombe, jya. Ndashaka ko mwamumpera igihano, nagira ngo mumumpane. Arashaka kugira ngo mumusobanurire abantu baba baramuhemukiye umwana, biba ngombwa muzehe tubahe, babyeyi tumuhe igihano. Wabasha kutubwira umuntu wamukoreye buriya bugome? Yego babyeyi, yego babyeyi. Waba ubu ababyeyi, abantu baba baramuhemukiye, waba uri kubabona? Marigarita na Mukamusoni nibo bamwiciye umwana. Turashaka kugira ngo niba ngombwa tumuhe igihano, babyeyi, niba mubitwemereye. Ku mbaraga mwampaye babyeyi, ku mbaraga mwampaye, ndagira ngo iri hembe ryanjye rimuzane ahangaha, asobanure icyamuteye kwica uriya mwana. Nta kibazo, nta kibazo. Mukecuru nawe mumpereze mukecuru, mumpereze mukecuru tuvugane, mubyeyi. Yego, ni wa mwuzukuru wanyu, ni wa mwuzukuru wanyu Bigombire, ni wa mwuzukuru wanyu Bigombire. Mukomeze mutubereyo babyeyi, mukomeze mutubereyo, umurimo mwadusigiye turacyawukomeza, twageze ikirenge mu cyanyu babyeyi. Mukomeze mutubereyo babyeyi. Utuzi twanyu turahari babyeyi, utuzi twanyu turahari, muhumure babyeyi, turasangira hano babyeyi, turacyasangira kuri wa muco mwadusigiye. Utuzi twanyu turaje tubagereho babyeyi. Turabuhagazemo gitwari ku mbaraga mwadusigiye. Sawa sawa. Igihano tugiye kumuhereza ni ikihe mubyeyi? Nshaka muzamunzanire ari muzima, ariko atoragura amashashi. Reka dukore akazi babyeyi, kandi namwe mukomeze mutubere babyeyi, mutube hafi. Babyeyi mukomeze mukomere kandi mubane n'abasaza n'abakecuru. Mube mutubereyeyo. None wowe uko ubibonye ko awakurogeye ari Marigarita, urifuza ko twabigenza gute? Nifuza ko muzamunzanira rwose akaza imbere yanjye atoragura amashashi, nkamubona akansaba imbabazi z'umwana wanjye yishe kubw'imbaraga zanyu nababonanye. Nyuma y'ibyo ushobora kongera kutumurikura akongera agasubira mu buzima. We azabigiramo uruhare, nansaba imbabazi tuzabimwemerera kubw'imbaraga zanyu. Urumva yazagusaba imbabazi gute kandi ubona twaba tumaze kumutoraguza amashashi? Hari umuryango we waba uri hafi wakwegera ukagusaba imbabazi? Iyo miryango irahari, barayifite rwose. Wamumenye muri make? Namumenye. Uyu Marigarita. None umwana wawe ubundi yari umwana wa kangahe? Yari uwa kane. Niwe bishe? Yari bishe. Yari afite imyaka 25. Ni ukuvuga ngo rero twe hano wageze dufite imbaraga dukoresha. Imbaraga dukoresha harimo iri hembe, kugira ngo ubonye ko ari ryo uvuganiyeho n'ababyeyi. Ahangaha aho ureba aha hari akanyamasyo, aka ngaka kavura indwara zose, aka ngaka ureba niko kagiye gukemura ikibazo. Murakoze cyane. Aka ngaka kuva wahageze ikibazo cyawe kigiye gukemuka. Murakoze. Mu minsi itarenze iyi 2, araba yakugezeho ku muryango, azayatoragura hafi y'iwawe. Murakoze. Akenshi gashoboka ahantu uri niho azajya akunda kuza kuyatoragurira, sibyo? Murakoze cyane. N'ubundi naje hano rwose mbizi neza ko bambwiye ko mushoboye, mufite ubushobozi bukomeye. Oya, mu mbaraga dukoresha harimo nk'izi z'amahembe, kuko twasigiwe n'ababyeyi, sibyo? Ngira ngo ubonye amajwi uko wavuganaga nawe. Aka kanyamasyo rero niko ngomba kwifashisha kugira ngo ubibone neza, sibyo? Aka ureba. Nakabonye. Buriya ni ukuvuga ngo gutya. Ngira ngo hari ibyo gahise kagukemura ikibazo, nta n'umuntu uzongera kukurogera. Buriya hari undi muti ndaguha urifashisha. Urumva aho ubundi ni ukuvuga ngo ngira ngo uri kukabona. Nakabonye. Aka ngaka niko kagiye kugukorera akazi, aka ngaka niko karagufasha. Bo, ni ukuvuga ngo muzehe, aka ni akanyamasyo. Aka ngaka niko kamfasha mu buvuzi bwanjye. Aka ni akanyamasyo nasigiwe n'ababyeyi. Aka ngaka rero niko kagiye gukemura ikibazo, sibyo? Yego. Akureba ibibazo karabikemura mu minsi itarenze iyi 2. Karaba kagukemura ikibazo. Araba ari gutoragura amashashi iwawe. Kandi ababyeyi bazaze bagusaba imbabazi, niba afite n'umuryango uzakube hafi, uzamube hafi, ku buryo mu minsi 2 ikibazo kiraba gikemutse. Ubwo uzagaruka kutubwira rero ko ibintu byagenze. Saba, genda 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 genda.